Hamiriza hamiriza mu nzenze ahari umwanya hanyu n'umuyaga. U Rwanda rwahize n'u Burundi mu guhamiriza maze umwami Mutaga atuma ku mwami Kigeri ngo azohereza intore ye izi guhamiriza. Maze mu Rwanda bahitamo mu nzenze. Ageze Burundi batangira guhiganwa kera kabaye mu nzenze baba baramurushije ariko nyine bagira ngo banzure mu nzenze arahamiriza yitera hejuru maze arawohereza uwo ni umusuzi abantu baba babyumvise baraseka. Munzenze nawe ahita yivuga ngo hamiriza hamiriza munzenze hari umwanya hagira umuyaga bahita basekera icyarimwe maze bati munzenze aratsinze. Aha uri ni ku muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko unyuze kuri YouTube ukabyandikamo uhita ubibona rwose aho yumvira icyanga cy'amagambo y'umwimerere mu rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda. Ikaze rero uri kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya. Reka dukomeze twiyungure Ikinyarwanda tunyuze mu birari by'insigamigani. Nyuma yaho Sabuhoro atakizwe n'ingoyi kubera kubohwa mu mwanya wa mwene nyina nzigiye, nyuma akayivanishwaho no kuvuga ko abagabo barya imbwa zikaryora cyangwa se zikishyura, ndetse tugakurikizaho Nyirarunyonga Nyirakiguni w'Igishegabo wavuze ati agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga, tukabona ageze aharindimuka, tugasanga kandi ijambo ryiza ari mugenzi w'Imana, tukanamenya arita mu bata nk'isazi, agarukiye hagati y'urupfu n'umupfumu, aho guhakwa n'umugore namwinjira, byagiye mpiru na nyoni, ibintu byacitse, adukuye aho binamu yakuye ubusanza, arihadika amatugunguru, amata y'ururembo yishyurwa amaraso, haguma umwami ingomirabazwa, ab'ingoma yakamiye n'ibisaba amaraso, agahuga umuco akandi umuco, bushaku abwiriramo ruhararamanzi, taho gakarago usize akabando kawe aho intaganzwa yicaye ntihava. Reka n'ubundi dukomereze muri uwo mujyi w'ibirari by'insigamigani, aho tugeze ku nsigamugani igira iti ibijya gucika inkungu ibijya imbere. Inkungu murayizi, inkungu ni ya nka itagira amahembe. Ibijya gucika inkungu ibigenza ite? Ibijya imbere. Ikaze rero kuri YouTube aho ushakisha umuyoboro witwa JDS uburyohe bw'imyandiko ukiyumvira ibingibi by'ibijya gucika inkungu ibijya imbere, ndetse n'ibindi byinshi byuje cyangwa cy'amagambo y'umwimerere mu Kinyarwanda ururimi dukesha abakurambere bacu. Uracyari kumwe nanjye JDS ariwe Jean Daniel Sindayigaya. Ibijya gucika inkungu ibijya imbere. Uyu mugani babuca iyo babonye ingaruka mbi ku kintu cyagizwe ibanga kitabigombaga, nibwo bagira bati ibijya gucika inkungu ibijya imbere. Wakomotse ku Bunyage bwa Mugema wo mu Rukaryi, wamuritse inka z'inkungu mbere y'inyambo bikamuviramo ubwehu bwo kunyagwa. Hari n'abavuga ubwehe, mbese bikamuviramo ubwehe bwo kunyagwa. Aha rero hasagaga umwaka w'igihumbi na 700. Mbere y'ingoma ya Kigeri Ndabarasa, se Cyilima Rujugira yashatse umugabo witwa Mugema aramutonesha cyane, amuha gutegeka amashyo y'inka ze zose, bituma Mugema akira aratunganirwa. Yaratuye mu Rukaryi arutegeka ku butaka n'umukenyi. Cyilima amaze gutanga hima umuhungu we Ndabarasa, Mugema akomeza gutegeka ya mashyo yagabiwe na Cyilima, Ndabarasa nawe akomeza kumukunda nka se. Bukeye Ndabarasa ashaka guha umusaza witwa Ndabaramiye umusozi, nawe wari warahatswe na Cyilima, atumiza Mugema aramubwira ati ufite igihugu Kigali, none ndagusaba umusozi wo kwihera uriya musaza Ndabaramiye. Nirya nyamugira ubutangwa rero, amuha umusozi witwa Mbandazi. Ndabarasa awegurira Ndabaramiye ajya kuwuyobora, atanga ibibanza awuturaho. Icyatumye Ndabarasa agabira Ndabaramiye Mbandazi nuko yari yaracikanye na se Cyilima, bakajyana i Bugesera n'Igisaka, nyuma bagaruka Cyilima ntagire icyo amuha cy'ishimwe. Bukeye Mugema bakajya bamurega kuri Ndabarasa, bamubwira ko yarakaye kuko yamunyaze Mbandazi. Ndabarasa agumya kubyangirira, ariko abanzi ba Mugema bakomeza kurarika abantu benshi bo kumurega ibinyoma, kugeza igihe Ndabarasa abyemerera. Amaze kubyemera atumiza Mugema aramubaza ati igihugu tunze n'inka wabigabiwe nande? Mugema ati nabigabiwe na Cyilima. Ndabarasa arongera ati ubuse ubitegekwamo nande? Mugema ati nyagasani ni wowe nta wundi. Ndabarasa ati gituma nagutoye Mbandazi bikagushegesha uzi ku Rwanda rurwawe? Abanze ba Mugema baraseka batubwo Mugema yarakaye aziko murufatanije. Noneho Ndabarasa arushaho kurakara, abwira Mugema ati jya kwimura inka uragiye zose ari inyambo ari n'inkungu uze uzimurikire.
Mugema aragenda yimura amashyo yose hagejeje kwa Ndabarasa amubwira ko azayamwerekera mu mubuga wa Nyamirambo ya Kigali. Murumva ko izina Nyamirambo Rwampara nta mazina ya kera mu mujyi wa Kigali. Bukeye Mugema ashoreza inka zose ahurira na Ndabarasa i Nyamirambo. Abanza kumurika amashyo y'inkungu akurikizaho ay'inkuku ahiturira ku y'inyambo zirasezera. Ndabarasa amaze kuzimurikirwa zose azigabira Ndabaramiye. Rubanda babibonye batyo babyuririzaho imvugo yahindutse umugani bati bijya gucika inkungu ibijya imbere. Ari ukuvuga ko Mugema yazimuritse mbere y'inyamahembe zikamubera inkunguzi agakurizaho ubwehe bwo kunyagwa. Nyamara ariko nuko byabaye impurirane naho ubundi na mbere hose Ndabarasa yamumurikishije agambiriye kumunyaga. Imvugo ya rubanda niyo yabihinduye amahano. Kuva ubwo rero babona ingaruka mbi ku kintu cyagizwe ibanze bitari mbonera bati bijya gucika inkungu ibijya imbere. Reka rero nkwibarize niba ukibuka ingere z'insigamigani. Iyi ya ibijya gucika inkungu ibijya imbere wayishyira mu kihe gice? Mu gihe ukigishakisha reka nongere ngusabe unkundire twibukiranye iby'insigamigani. Insigamigani ni iki? Insigamigani ni zimwe mu ngeri z'ubuvanganzo nyarwanda zikaba zaragaragariraga cyane mu mivugire, mu migendere, mu myumvire, mu mikorere no mu mibereho y'ubuzima bwa buri munsi bw'abanyarwanda. Ijambo insigamigani ryagendeye ku magambo abiri y'Ikinyarwanda ariyo gusiga n'umugani. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, umugani ni ipfundo ry'amagambo atunze neza gacamigani yakagiriyemo ihame ridutoza gukora iki cyangwa se kudakora kiriye. Mbese muri make umugani ni umwanzuro w'amarenga y'intekerezo. Ijambo gusiga ni ijambo risanzwe rikoreshwa mu Kinyarwanda aha rikaba rishaka kuvuga kugira ikintu runaka usigira umuryango mugari uzajya ukwibukiraho kikaba umurage wabo w'ibihe ibihumbi n'ibihumbi. Insigamigani yo ni ahantu cyangwa se abantu babaye abagenuzi b'imigani ubwabo cyangwa se inkomoko yayo, kimwe n'ibindi rubanda bagenuriyeho bakabigira iciro ry'imigani nk'inyamaswa, inyoni, iminyururu n'ibindi. Aha niho hava izina ibirari by'insigamigani, bikaba bishaka kuvuga inkora yaho ikintu cyanyuze kigana hanaha, bikaba kandi bivuga amayira abakomotseho amagambo yabaye umugani banyuzemo igihe kiniki ku buryo ubu n'ubu byagenze bitya na bitya. Ese urakibuka ingeri z'insigamigani? Insigamigani zihatiwe gucukumburwa zifite ingeri ebyiri. Hari insigamigani nyirizina n'iz'abantu bazwi neza amavu n'amajyo ku buryo rubanda bemeye kwigana imigirire yabo no mu mvugo isanzwe igakoreshwa bigahinduka inyigisho y'ihame. Dore nka Ntambabazi wa Rufangura ati ndatega zivamo, Karugaju rwa Mutimbo ati nguye mu matsa, Kanyiramataza mu Karukari ati ngiye kwangara, Kankana ya Rumanzi atarigiza nkana, Kabajeyi Basharangabo bati yarezwe bajeyi. Bene abo ni bo nsigamigani nyirizina. Abatatu babanza babaye abagenuzi b'imigani b'ubwabo naho ababiri bandi babaye imvano yayo. Hakabaho kandi n'insigamigani nyitiriro n'iz'ibindi rubanda bagenuriyeho bikaba iciro ry'imigani, mbese nk'impyisi mu nyamaswa iti harya ko kuvuga ari ugutaruka, nk'iriya Musheru ipfana ikina Mutamu, nk'inyombya mu nyoni yahagaze mu itongo rya Rugaju iti mbateye akaraha, nk'igikeri mu munyururu bati igikeri utahe n'intashya kiti mfana iki n'ibiguruka. Burya ibyo byose uko ari bitatu babitwerereye amagambo y'abantu bahishiriye kubera umwanya bafite mu gihugu cyangwa se mu muryango wubakwe. Sibyo ubwabyo byivugiye ayo magambo. Imirangururire y'insigamigani ni iyihe? Barangurura ibirari by'insigamigani bagaragaza inkorana naka yanyuzemo ubwe cyangwa yo gacamigani uwo yahimbiye kunyuzamo ikindi yitiriye amageza yavuyemo umugani, bati umugani uyu n'uyu wakomotse kuri naka na kanaka cyangwa se na nyiranaka. Bakigisha cyangwa se bakibutsa imimerere yo guhimba kwe ishobora kumera nk'iya wa wundi wa mbere bakurijeho urwiganwa. Dore mbese nk'umugani baca bagira ngo arimo gishegesha ntavura, bavuga ko wakomotse kuri gishegesha cya Bungura wo mu Bibungo bya Mukingo mu Nduga na Bugabo wo mu Bugesera asaga mu mwaka w'igihumbi na 1600 ku ngoma ya Mibambwe Gisanura. Wamamaye kuko gishegesha yayoboye abanyarwanda gutera Ubugesera agakuza Bugabo amata mu kanwa aribwo akigabana. Yamubereye kirogoya kuko yamunyagishije inka atarazimarana kabiri. Iyo rero amaronko ajemo kirogoya yavutse nyirayo nibwo bagira bati arimo gishegesha ntavura, ubwo baba bigana Bugabo wamaze kunyagishwa na gishegesha akavuga atyo atarimo gishegesha
ntavura nifashishije ibirari by'insigamigani icapiro rya mbere. Reka mbasabe nanone mukore subscribe, like, share na comment, mwibanda cyane kuri like, share na comment kugira ngo iki cyanga cy'amagambo y'umwimerere mu Kinyarwanda cyacu twakuye mu nsigamugani igira iti ibijya gucika inkungu ibijya imbere kigere kuri benshi ntihagire ucikanwa rwose. Mwari kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya, naho ubutaha, ciao ciao.